yasashimwe mena suje mwese abari munzu y'Imana hanyuma turabasuje namwe mwese abaza kwikira kuri Kwizera Yesu TV ijambo ry'Imana tugiye kuvuga muri aka kanya tugiye kuvuga ku magambo atari menshi ariko y'ingenzi amagambo Imana yashyize ku mutima ko nayaho umutwe witwa ngo ba wowe no mutwe ijambo ry'uyu munsi ba wowe no kuvuga ngo wishaka kuba nka kanaka wishaka kwigana kanaka wigaya uko Imana yakwigize witesha agaciro Imana yaguhaye ahubwo ba wowe aya magambo nayashingiye kuyo nasomye ku nkuru ya Dawidi muri Samweli wa mbere ibice 17 umurongo wa 39 kuri B aho Dawidi yavuze ngo simbasha kujyana ibi kuko ntabimenyereye nuko Dawidi arabyiyambura inkuru ya Dawidi murayizi hafi mwese ariko reka mvuge gatoya kugira ngo yenda abadasanga bayizi bamenye aya magambo yavuye habaye ikibazo mu Bisirayeli igihe kimwe bategekwa n'umwami witwa Sawuli noneho haba umugabo w'igihangange witwa Goliyati munini cyane muremure uteye ubwoba w'umurwanyi kandi wari wimaze mwigishe afite experience mu mirwano mu ntambara zikomeye none igihe kimwe Dawidi yari umusore mutoya ajya ku rugamba ariko agemuriye bakuru be ageze asanga ibintu byakomeye asanga Goliyati ari gutuka Imana ya Isirayeli asanga Goliyati ari gutuka Sawuli umwami wa Isirayeli Dawidi asanga Goliyati yishajije ari gutuka abo bantu bose ubwoko bw'Imana yabasuzuguye cyane noneho Dawidi yumva atashaka kwihangana icyo kintu cyo kubona hari umuntu utinyuka gutuka Imana ya Isirayeli kubona hari umuntu utinyuka gutuka Imana ya Isirayeli agategeka gutuka umwami n'ubwoko bwa Isirayeli kuri Dawidi yumvise ari ikintu adashaka kwihanganira ubwo uko inkuru yagenze ni ndende ariko ndende gucagagura habaye byinshi habaye amagambo atandukanye bavuga umwana baravuga ati umwana ntabwo ashobora kurwanya Goliyati ni ibi ni ubusazi yabaye ate ariko bigeze aho basanga ibyo avuga bakwiye kubyumva no kubiha agaciro n'umwami nawe Sawuli aravuga ati nange ndumva nemeye ko Dawidi yajya kurwana na Goliyati nkurikije ubuhamya yatanze ukuntu yishe intare n'inzoka n'ibiki byose reka twe kubisuzugura reka tumureke Uro Sawuli aravuga ati Dawidi ndabona nta ntwaro ufite ntabwo wabyambariye kandi ugiye kurwana n'umunyentambara uteye ubwoba none fata imyambaro yanjye wambare imyenda yanjye y'urugamba ufite n'inkota yanjye hanyuma ujye kurwana na Goliyati Dawidi yanze gusuzugura kuko umwami amubwiye ashyiramo imyenda ya Sawuli atangira kwambara n'ibikweto ibibote iki byose ariko Dawidi ashingwe yumva atabasha kubikoresha kuko byamurushaga ibiro Dawidi yari umusore mutoya kandi atabwiriye imyambaro nk'iyo ngiyo nuko Dawidi aravuga ati ibi ntabwo ari byo ndi bukoresha indwara niho rero dusomye hano kuri umurongo wa 39 reka ngusome noneho bose ubwo Dawidi aherako yambara inkota ku myambaro ye agerageza kugenda kuko yari atarayigeramo Dawidi abwira Sawuli ati simbasha kujyana ibi kuko ntabimenyereye nuko Dawidi arabyiyambura niyo magambo tugiye kuvugaho ba wowe Dawidi byari mu buryo busanzwe byari ishema kuba yambaye cyangwa se umwami yemeye kumuha imyambaro ye byari ibintu bifite agaciro hari n'umuntu muri iki gihe bavuga ati mva nishaka se gutsindwa ariko nibura ngenda nambaye imyenda ya Sawuli umwami hari umuntu bavuga ati ibyo byose ndapfa
ndaje mu mateka eh ndaje mu mateka ko natsinzwe ariko nari nambaye imyenda y'umwami nuko David suko yarameze David yarebye ikingenzi mujye bamenya ikingenzi mu buzima ntabwo ibintu byose ari ingenzi kuvugwa ukabigitangaza ko uvugwa mu bintu bidafite icyo bigezeho ntabwo biruta kuba abantu bavuga bati kuki yahisemo kuri ariko icyangwa nuko ugera ku ntsinzi icyangwa nuko ugera ku ntego y'icyango y'icyo ugamije kugeraho muri amagambo hari ibintu bitatu nabonyemo ntabwo ari amagambo menshi ariko hari ibintu bitatu nabonyemo nashatse kuvugaho icyambere ntabwo David yasuzuguye uburyo bwo gukoresha intwaro ntabwo yasuzuguye gukoresha intwaro ku ntambara ntabwo yabisuzuguye icyo ni kimwe icya kabiri David ntabwo yashimye gukoresha intwaro z'abandi ntabwo icyo yashimye icya gatatu David yahisemo intwaro yarushaho gutanga umusaruro yarushaho kugera ku ntego kumenya intwaro yakugeza ku ntsinzi kumenya icyo ushaka nibyo bintu bitatu nabonye muri aya magambo David ku murongo wa 40 kamasome ngo ahera ko asingira inkoni arayitwaza yituraniriza amabuyenge atanu mu kagezi ayashyira mu ruhago rw'imvumba y'abashumba yari afite kandi yari afite n'umuhumetso yari afite umuhumetso mu ntoki nuko yegera umufilisitiya urumva Dawidi kurwana kwe kwari gutandukanye no kwa Sawuli nubwo bose bari bafite muri bo kurwana ariko imirwanire yabo simwe n'intwaro zabo bombi si zimwe ku murongo wa 43 tumaze gusoma hano Dawidi yarashishoje yashishoje burya mujye mushishoza mu ntambara muba mwinjijwemo yenda cyangwa se mu ntambara muba mwagezemo cyangwa se mwinjijwemo cyangwa se mwashoweho mujye mushishoza mwe gupfa kurwana ntabwo ari byo ahubwo mujye mubanza mushishoze mukure nk'abanyabwenge mube wise kuko urabona ko wisdom cyangwa se ubushishozi bwa Dawidi bwatumye agasore gato gato kanesha ikigabo kinini cyane urumva ntabwo akora imbaraga rimwe na rimwe hari igihe atazakora imbaraga byanze bikunze ntuzatege ubwoba n'ubunini bw'ikibazo ntuzatege ubwoba n'ubunini bw'ikigeragezo kuko insinzi mu kigeragezo ishobora kunyura mu kantu gato cyane yego kagakubita hasi ikintu kigize umusozi wose yego rero bisaba kuba donc kumenya kugira ubushishozi mu buryo turwana mu buryo turwana David yashatse intwaro atitaye uko abantu bari buyibone David yashatse intwaro iri mu bugezi iri mu mugeze ku ntsinzi urumva icyangombwa ashobora ngo abantu baza kuvuga ngo nta ntwaro yatwaye Sawuli ibyo ntacyo bivuze yaravuze ati icyangombwa ko intwaro ugiye gukoresha iri butsinde yashatse intwaro iruta izindi kuba yamugeza ku ntsinzi twabibonye hano uko yabigenje yafashe amabuye angahe amabuye atanu harimo ubwenge ahangaha mu mabuye atanu yafashe yashobora no gufata ibuye rimwe cyangwa se agafata amabuye abiri cyangwa se atatu ariko yakoze icyo bita reserve yavuze ati nitwaze amabuye atanu
iriza kwica Goliyati ni rimwe ariko reka nteganye ngire nandi ya reserve kumva byose birimo ubwenge birimo ubwenge kandi kindi nababwira mukwiye kwishimira muri iri jambo nuko ba Goliyati bacu ni benshi Bagoliyati bacu ni benshi kandi buri Goliyati wese arabyibushye ni munini ateye ubwoba ariko buri Goliyati wese afite ibuye igomba kumwica tuzagira ubwoba ngo hano ndatewe abantu bampagurukiye hirya no hino tuzavuze ibintu byakomeye buri Goliyati wese afite ibuye rigomba kumwica ntuzagira ubwoba ubwishi bwa Goliyati rero butuma Imana iguha n'ubwishi bw'amabuye ntukajye mutinya ba Goliyati nubwo baba ari benshi buri wese afite ibuye Imana yamubikiye Dawidi yashatse ikintu uburyo bwo kurwana bumuha icyizere cyo gutsinda yagiye kurwana yizeye gutsinda ariya mabuye nuriya muhumetso nk'uko twabibonye hariya yari ibintu bigize ubuzima bwa Dawidi mu ishyamba yabagamo yari asanzwe azi kuzunguza nuvuga ngo yari afite ukuntu yirwanaho akoresheje umuhumetso n'ibuye ibyo bintu yabikoreshaga kenshi kandi bikamukiza kuko aho yabaga habaga hakunda kuba inyamaswa z'inkazi intare zikaza ibiyoka binini bikaza ubwo rero akaguhumetso ke ntabwo ari ubwa mbere yakajunguje kandi bigatuma tugira ubuzima burimo imyitozo ku buryo intambara iza igasanga ari umwitozo uhuje nayo wakoze haje intambara kuko iraje kuko mbonye ikigeragezo kiraje ariko mu myitozo mfite harimo imyitozo nakoresheje ubushize akaba ari gukoresha muri icyo kintu gishyashya kije kigasanga hari ukuntu ufite imyitozo training mujye mukora training y'umwuka mukora imyitozo y'umwuka intambara ntizisange hari ukuntu uhagaze burya si byiza ko umwana asanga utazi uburyo wakwitwara mu ntambara akwiye gusanga hari ukuntu witeguye wakoze training wakoze imyitozo Dawidi ati Goliyati ntimugire ikibazo yarababwiye ati uyu nguyu nishe intare ngiye uko mubona uko nguko nishe inzoka nini cyane ati uyu nguyu ni ubusa rwose mubonye ibintu niciye mu mashyamba ntabwo akwiye kumuvuga ngo mufite ikibazo hano aha ngaha rwose we Dawidi yagiye yasuzuguye Goliyati deja iriya musuzuguye kuko yavuga ati ibyo nahuye nabyo ntabwo n'uyu muntu umuntu nguyu ungana gutya akora umunini tugiye kubona impamvu ubunini bwa Goliyati buriya buduha amahirwe yo gutsinda kuko burya guhamya ikintu kinini ntabwo ari kimwe no guhamya akantu gato buriya ikintu kinini biba byoroheye umuntu kugishushanya ukagihamya buriya ubunini bwa Goliyati ariko reka mbanze mvuge ukuntu Dawidi mu gutoranya buriya buryo bwo kurwana harimo ubwenge butangaje icya mbere guhitamo amabuye n'umuhumetso byamuhaga amahirwe yo gutegera umwanzi murabyumva nuvuga ngo inkota yafata inkota yibeshya agafata inkota nyana y'icumu n'iki byamusaba ko yigira Goliyati bagahangana begeranye kandi Goliyati yamurushaga imbaraga cyane ntabwo ari buhuriye burya rero kurwana hagomba kubamo ubwenge yahaye intera ihagije umwanzi yimye shanse Goliyati kumwegera nuvuga ngo uburyo Dawidi yahisemo bwari uburyo butamwegereza Goliyati kuko cyari kumugwa hejuru ubwo yahisemo uburyo bwo kurwana budaha umwanzi we amahirwe yo kumugirira nabi urumva umuhumetso byasaba ngo abe ari kureye rwose amwitegeye kandi amureba neza atamwegereye Goliyati yavuga ati akantu wakantu mahagafata ureba hakaniga gusa nari bati mujyoza akaniga akajugunya hati Dawidi amwima amahirwe Dawidi amwima amahirwe yuko yamufata n'umwe mu ijosi amwima amahirwe yuko yagafata n'agahejuru
Dawidi akoresha ku buryo amurwaniriza kure kumenya kurwanira kure y'umwanzi kudaha amahirwe umwanzi kubimwegerane kuko hakurusha ingufu nyine yewe muhintera muhe distance umwime chance bagwe tabata kakugiye hino gatunguza kandi kana ka kakugiye hino kakafata ka Dawidi ati ntabwo duguhe iyo chance ndakwicira kure urumva uburyo bwo kurwana bwa Dawidi harimo ubwenge bwo gutegereza umwanzi ngo atamuvunagura atamwica nabi atagira gute amuha distance ihagije ikindi muri ubu buryo Dawidi yahisemo bwo kurwana guriya ati kuko yari munini cyane biteye ubwoba kujya kure ye Dawidi kujya kure ya Goliyati munini cyane byatumye ubunini bwa Goliyati kuri Dawidi ntacyo nta gaciro bwa bugifite kuko agaciro k'ubunini bwa Goliyati kari kuboneka yo iyo begerana kuba cyari kinini cyane cy'urumbana jahari ariko nta gisetso kimufite ibyo ntacyo byari kuba bitwaye rero ndavuga ati ni bunini koko ariko kuba ndi kure yawe ubunini bwawe ni zero kunatri mumfate nta ndabwire utere cyo mungu umpamye ndi kure rwose byatumye rero uburyo Dawidi yahisemo byatumye ubunini bwa Goliyati buba butagaciro gutesha agaciro kigeragezo ni kinini ko wari ko hari ukuntu wagihindura ubusa ni kinini ko wari ko ibyemezo wagifatiye byakimye amahirwe yo kuba yo gukoresha ubunini bwacyo donc gifite ubunini kitabasha gukoresha Dawidi amwima amahirwe ubunini bwa Goliyati buhinduka bimuha aho ubunini bwa Goliyati uburyo Dawidi yakoresheje byatumye size ya Goliyati iba size iba normal size idonka byatumye ubunini bwa Goliyati bumuhindura umuntu usanzwe kuko ubunini bwa Goliyati ntakibwire bwiye Dawidi kubera ko yari kure ya Dawidi ubunini bwa Goliyati bwatumye Goliyati kuri Dawidi ahinduka nk'umuntu usanzwe kuko nta akisesi yari amufiteho urumva ibintu byose si imbaraga gusa ahubwo baguma gukora n'ubwenge urumva Dawidi yahisemo uburyo bwo kurwana burimo ubwenge butangaje ikindi rero ngiye kuvuga ndetse nasoza ni uko ubunini bwa Goliyati bwafashije Dawidi kugira amahirwe menshi yo guhamya Goliyati burya guhamya ikintu kinini cyane no guhamya akantu gato urumva ari kimwe ntabwo ari kimwe ubwo hari igihe uzabona wageragejwe mu buryo bunini cyane nk'ubwa Goliyati ariko ubwo buryo ugeragejwemo ni bwo buryo ahubwo mu buryo bw'umwuka ushobora kubonamo amahirwe yo gusenya ubwo bunini kuko witegeye neza uri kubona ikibazo uko kimeze uburyo ikibazo wakibonye neza uko kingana ubunini bwacyo byaba si byiza kugira ikibazo ariko bikubera byiza kuruta ko wagira akantu kasa nk'akihishe utamenya nuko ukagenza kuko iyo ari kinini cyane kugihamya kukigaho uburyo wakigenza kugishushanya kugifatira umwanzuro ni kinini urakitegereza urakitegeye urakibona neza ariko ukagira disitanse ukagira intera hagati yawe nacyo bikorohera kugihamya iyo ari kinini kuruta guhamya akantu gato ubwo rero abantu babonaga Goliyati agiye kugutamira Dawidi ubwo abantu bavuga bati kariya gahungu rwose kagiye gupfa ubusa nari ni umusore mwiza rwose Dawidi uriya musore ugiye gupfa ubusa rwose kiriya kintu kigiye kwica ubwo abantu babonaga ubunini bwa Goliyati n'ubuto bwa Dawidi bakumva bagiriye Dawidi impuhwe ko Dawidi ahuye n'akaga ahubwo Dawidi yewe yarashimishijwe n'uko ari imbere y'umuntu munini cyane kuriya kuko kumwica kuri we yabonaga bigiye kumworohera hari igihe abantu bazabona bagerageje bati byamurangiraga noneho rwose iyi ni final rwose noneho ibintu ahuye nabyo uriya murokora ibintu ahuye nabyo
Uriya muntu usenge none ibintu ntahuye nabyo. Uriya muntu urakora ibintu ntahuye nabyo noneho ntabwo tuzi ko ari bubisimbuke. Ako ukavuga uti yaba ari muzi ahubwo ko. Ibyo muri mukubona biteye ubwoba ahubwo kuri jyewe. Imana yamishuriye ko ahubwo bigiye gukubitika ahubwo ari byo. Kuko ibyo abantu babona biteye ubwoba wowe ubona mu bundi buryo. Kuko ufite ishuri Imana yaguhaye. Ubu ni ibigeragezo ntubatere ubwoba. Ahubwo umenye yuko mu bunini bwabyo Imana ishobora kuguhishurira uburyo bwo kugisenya ukagihindura ubusa ubunini bwacyo bugata agaciro ugatsinda gutyo nyine. Mwishaka kurwanisha intwaro z'abandi. Mwishaka kwigana abandi. Mwirwanira impano z'abandi. Mwirwanira imigisha y'abandi. Mwikwifuza iby'abandi bafite. Ahubwo nyurwa nuko Imana yakugize. Menya ko muri wowe harimwo ibihagije kugira ngo ugire agaciro. Ntabwo uri umuntu mutoya. Ibyo bita ubuto bwawe nibwo bunini bwawe ahubwo. Kuko ubuto bwawe ushobora kurusha agaciro iby'abantu bita binini. Wishaka iby'abandi, wikwifuza iby'abandi, wihangayika kutameze nka kanaka, wikwifuza kumera nka kanaka, ahubwo wowe menya uti muri jyewe hari icyo Imana yabitsemo, muri jyewe hari ikintu Imana yashyizemo, jyewe n'Imana yanjye turahagije. Ntabwo nkeneye kwambara imyambaro ya Sawuli, ntabwo nkeneye bote za Sawuli, sinkeneye inkota ya Sawuli, sinkeneye imyambaro ya Sawuli, sinkeneye icumu rya Sawuli, sinkeneye ingofero ya Sawuli, sinkeneye umukandara wa Sawuli, nkeneye ibuye ryanjye n'umuhumetso. Yesu ashimwe. Munyurwe n'ibyanyu, munyurwe n'uri we, ba wowe, ishimire wowe, ishimire uko umeze, urahagije. Wikwigaya, wikumva amajwi Satani akubwira ngo wowe uri mutoya, wowe ntabwo umeze nka kanaka. Ubuse urabona umeze nka kanaka wowe? Sijye gutanga ingero zitandukanye. Ariko ba wowe burya urahagije, ba wowe burya uruzuye, ba wowe kuko burya muri wowe harimo intsinzi, ba wowe kuko burya Imana yashyize muri wowe ibihagije, ibihagije, urahagije, mu maso y'Imana ntabwo ucagase, uruzuye. Ahubwo menya agaciro kawe, ugahesha agaciro kurushaho, gukora ibishimwa n'Imana, kandi Imana izakuneshesha, kunesha Goliyati, uko yabagana kose uzabonesha mu izina rya Yesu. Ngiye gusenga Imana. Mwami Yesu turagushimira kubwo ijambo ryawe. Duhe kunyurwa n'abo turi bo. Amina. Ha buri wese wumvira ijambo kuba uwo ari we no kwishimira uko Imana yamuremye. Kuko umuntu wese uri kumvira ijambo, uwo umuntu uri kumvira ijambo wese amenye ko yuzuye, amenye ko afite ibikenewe byose kugira ngo abe umuntu w'agaciro. Imana yashyize muri buri wese agaciro. Ntabwo umuntu akeneye kuba nk'undi. Umuntu wese akwiriye kuba we yubaha Imana, kandi muri we harimo intsinzi. Umuntu wese amenye agaciro afite, amenye ko Imana yamuhaye agaciro, ye kwifuza iby'abandi, kandi nabikora gutyo azatsinda Goliyati igihe cyose Goliyati atazaza, Goliyati atazatsindwa mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu.